kandi aziko mu buzima bwe ari gushaka fame mbese ubona ko ari nko kwifaking nuko kwifaking amane ni nko kwitera kanya America mano rumucama ubwo surumve byo bintu bibaho bro ubwo surumve byo bintu reka nkubwire none nko kwitera kanya America rumucama bro kuko urumva niba wakwishira muri mode runaka kandi abantu kandi utanayifitinzemo cyangwa se utanarimo urumva none kugira gusa ngo nyine ndwese waburi kwemezande waburi kwemeza cano waburi kwemezande man ndagusuje nubundi kandi ngo ayi nabone nk'ibisanzwe ngende meshake nkuko nakwemereye yuko nzakugera natandukanye hari impano zitandukanye nubundi ninayo gahunda ndimo nkuko ubibona imbere ya screen yawe turi kumwe n'umusore n'umuhanzi agiye kutwibwira atubwira byinshi cyane uraza kumenya byinshi bitandukanye ariko nubundi nk'ibisanzwe nkuko iyo twakiriye umuntu bwa mbere kuri Big Mind TV ari inshuro ya mbere nubundi musaba ko yabanza kwibwira abakurikiye Big Mind TV nkaba nagira nubundi tangire wibwira abakunzi ba Big Mind TV Sinye yumva uko nahoze Sinye meze kumwe kwa mbere Waje usanga mutima gushaka Wakuye umwijima mu maso yanjye Igiye ndyama nkabura ibitoti Waruriye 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 Igiye umutima wanjye ubabazwa Waruriye Zabivuga mu ruhame Mbisubiremo ko nkukunda Yewe it's your boy Need time B time Byose time bombe Kwenye tuku bishaka mani Turi kumwe with this together Man ni kumwe na You know? Yeah, wabyumvise umuntu tugiye uganira mbona umvise avuze menshi avuze time B time bombe time byose Ntabwo yose niyo mazina yawe Yeah Time bombe ni ryo zina ry'ubuhanzi cyangwa n'ubusanzwe niko witwa njyewe rero no kuvuga ngo music career yanjye ni urugendo rurerure nagize natangiye muri 2015 no muri 2015 ninjiye muri music career ndi umuraperi so mugiye ninjiye ndi umuraperi icyo gihe niswe time bombe kuko urumva ni ku ishuri hehe hose bankunda nka time bombe nyine kuko njyewe wamfatiraga nyine byahitaga birangirira aho ngaho so urumva Mbo ntagiye kuririmba R&B barambiye ati none uyu mujama ni time byose kuko urumva byose nabikoraga urumva arimbaga hip hop arimba na R&B no onazi no muri afrobeat thanks no aronazi no muri afrobeat urumva naje muri afrobeat dancehall urumva nyine nari nahereye aho hose so bita birangira nyine nitwa time B kuko nyine like amazina amaze kuba menshi nyine ariko nyine nta kibazo byose niko abantu banyita nyine you know I just accept it ariko mani kigaragara agafaranga gashobora kuba karaje kabisa kuko uburyo usa urasa n'amafaranga for real man you know what it is man so is this muziki muziki nkuko uvuze kubanje kwa hip hop nyuma uza kujya muri R&B uza kujya muri afrobeat kuko ugenda wimuka okay so mu byukuri njyewe nkubwije ukuri njye ntago nkora ntago nkora injyana sibyo ntago nkora injyana y'umuziki nge ngo wenda ngo mfite injyana natoranyije nkora oya nge nkora music inspiration mfashe yariyo yose nkora music mfashwe na inspiration ya hip hop ndakora mfashwe na inspiration ya dancehall whatever anything ikintu cyose kije nyine like inspiration mfashe anytime nyine nkora ibyo ngibyo tuso nkora music I don't make ntago nkora injyana iyo ugiye gukora injyana runaka ugendera kuki iyo ngiye gukora injyana runaka biterwa n'amarangamutima yanjemo wenda tuvuga urugero nshaka gukora nk'indirimbo iri emotional nkumva nyine like feelings misengera ako kanya iyo zije ziri muri hip hop nabikora nayikora muri hip hop iyo zije nkumva ziri kuza ndigogaza ndi kuririmba nkatangira kuririmba ukuntu mpita mvuga ati iyi ngiye iraza kuba uko zigufashe nuko nguko kabisa tubisokoza uko bimeze hanyuma time bomb watubwiye ngo watangiye gukora umuziki ryari 2015 ndumva aribwo indirimbo ya mbere yitwa mbwira yasohotse ndi kumwe na Neg G the General niyo ndirimbo ya mbere yasohotse bwa mbere ya 2015 yego kuva icyo gihe kugeza ubu ngubu umaze gukora indirimbo zingahe kuva icyo gihe kugeza ubu ngubu urumva nyine wenda tuvuge harimo n'amakolabo ndumva ari nka okay so ngiye ku giti cyanjye nta kolabo zirimo
mfite indirimbo 8 ku giti cyane. So amakorabo mfite amakorabo arenza ari hagati ya 6 n'8 kuko ntago nibuka neza mfite amakorabo menshi. Iyo ugiye gukora korabo n'umuhanzi kugira ngo muhitemo uwe ugendera kuki? Ikintu ngendera no kuvuga ngo iyo ngiye gukora korabo n'umuhanzi biterwa n'umuntu watangiye bwa mbere. Kuko hari gihe we abari muri modu cyane kundusha agatangira akaririmba nkaita numva utuntu ari kuririmba nkaita mfatiraho nanjye nkaita mvuga ati reka nanjye ndirimbe ku byari kuvuga cyangwa se njyewe ibyamfashe bwa mbere na yakumva mbiririmbye agahita afatiraho tu, you know. Hanyuma time bomb mu byukuri gukora umuziki ni ibintu bivunye. Gukora umuziki ntago ari ibintu byoroshye. Yes, yes, yeah. Bigutwara igihe kingana iki kugira ngo ubukoze indirimbo unayisohore? Mbo rero icyo kibazo kiragoye kuko umuziki mbo gukora music biragoye mbo ariko indirimbo itinda bitewe n'uburyo wowe wayiteguye. Hari igihe utegura indirimbo y'ikintu runaka wowe wabanje gutekereza ukavuga ngo ngiye gukora indirimbo imeze gutya cyangwa se bitewe n'isoko rihari right now bitewe n'ibintu abantu bumva kakanya ngiye gukora indirimbo sa nk'ibyo bakunda. So bigusaba umwanya muremure kugira ngo uyitekerezeho usohore iyo ndirimbo. Ariko iyo wowe emotions zigufashe cyangwa se inspiration zigufashe ugahita ukora indirimbo ako kanya hita isohoka nta nubwo yamara n'iminsi itatu kuko nyine mbese inspiration ziba zagufasha ugahita uyikora. Urabizi buri rugo burya rugira amabwiriza rugenderaho mbo mu rugo rwa Big Man TV iyo tuganira n'umuntu ari ubwa mbere tumuganirije cyane ko nturana tubwiraho indirimbo zawe bazikura uraza kwihangana wajya utekereza no kumurongo kugira ngo tuganire ko wibuke no kudushyiramo umurongo kugira n'ubundi tugume turyoherwe tugenda tujyana nagira ngo ako kantu uze kuvuga tekerezaho hanyuma urebye uburyo watangiye ukareba aho ugeze ubu ngubu ukareba uburyo imbaraga bigutwara ubona abafana bakira bati byukora. Cyane cyane reka mbanze imite nkomoza no kukivuze kuko nyine wenda mfatiraho n'akanya nshimira abantu bose urukundo banyeretse ku ndirimbo ya nyuma nashyize hanze mu ruhame. Ni indirimbo bakiriye neza bya hatari banyereka support cyane kurusha izindi ndirimbo zose nashyize hanze. Iyo ndirimbo igisohoka nahise mbona uburyo bayakiye numva biranshimishije cyane. Abantu bacu bagenda basobanukirwa music kandi ubungubu ni ukuvuga ngo umuziki like bagenda nyine badusupportinga bitewe n'uko twakoze. Rero iyo ukoze umuziki mwiza abantu baragukurikira tu nta kibazo. Nshishikariza n'abantu kujya kuri channel yawe uraza kuyibabwira iyo ndirimbo bitwa mu ruhame ni njye muntu wa mbere ntekeza nayibonye itarasohoka ubwishyiraho coming soon inyuma ukimana ko yaprodinga nabwo narayibonye ni indirimbo nziza cyane indirimbo mu byukuri irimo n'amafaranga by the way ntabwo natinya kubivuga ni indirimbo irimo n'amafaranga ukurikije imbaraga wayikoreshejeho n'uburyo abantu bayakiriye urabona biriya bintu bimacinga. Mu nkurikije imbaraga nayikoresheje wenda nkavuga wenda ni kofi nayitayeho n'uburyo abantu bayakiye ntago bimacinga neza ariko nizeye neza yuko bazakomeza bakagira ute bagakomeza kuko n'ubundi nyine ubona ko igenda ikomeza ikarebwa bajya kubona ukabona abantu bari kuyikorera utu video gutyo nyine tu biragenda nyine ubanza uyidukubitira ariko tuyumve n'umuntu utarayumva bwa mbere abanza ajye muri motion kugira ngo nayo mudi mufate kugira ngo ajye no kuri channel yawe. Sinyiyumva uko nahoze sinyimeze kumwe kwa mbere waje usanga umutima ugushaka wakuyeho umwijima mu maso yanjye igihe ndyama nkabura ibitotsi waruriye yeye igihe umutima wanjye ubabazwa waruriye yeye nzabivuga mu ruhame ugusucagira ngo turwaza n'imitima noneho ibi bintu utumye ngira amatsiko inspiration nkingi y'ubundi haba hari undi muntu mu muryango wawe waba warigeze aririmba cyangwa ni ibintu wowe ubwawe wadukanye giti cyawe. Muri family ndumva
ndumva musaza wa mama wanje yararirimba okay yacurangaga gitari cyane ariko giye twari abana nge na petit frère yakundaga kuba ari kumwe natwe hafi akajya curanga gitari akaririmba utuntu so ndakeka ari arahongaho byaturutse birumvikana ufite ahantu ukomora injyana timbo yes uburyo uhogoza byumvikana abantu benshi bahita babyumva mu buryo buri romantique timbombe arubatse cyangwa aracyari ngarago eh ya time b time bobe urumva nyine nanye ndo mu papa ndubatse urumva waradohotse eh kabisa ubu ngo igikwe cyarakoze we waradohotse kabisa ubona ku gufatanya gustruggleingira umuryango kushakira ibihutunga n'umuziki ibyo bintu bihuza bite eh ya ibintu byose nyene ikintu cyose iyo gishaka nyene uragikora kuko nubundi music mu buzima music ni just like n'ubuzima bwa buri munsi ntago ari nk'akazi ngo kagize ngo kakuvuna ngo cyangwa iki ushobora kuri mu rugo ukaririmba ukaba wakwandika indirimbo uri mu rugo wibere mu rugo kandi ukumva biguhaye amahoro so kubifatanya na family ngewe ntago bingora kabisa nta kibazo ya hari abantu usanga batangiye umuziki ariko asanga family bacintege ntago byaba byarigeze bigera ubwo wumva umuziki wa urekaye ndabitewe na family ya ibyo ngibyo bibaho cyane nyine ku bantu bose iyo utangiye music career bwa mbere nk'itangira music nyine ndi umuraperi gutyo family itangira kureka avuga ati dore utangiye kubikirara byabindi tu buri muntu babimubyira ariko nyine bitewe na passion ufite kuri music n'uburyo ukunda umuziki urakomeza ugapushinga through urumva nyine bika ubu ngubu nyine nabo baransupporting bakavuga ati wow you know ahanga wabikoze ariko urukutubwira ngo wabaye umuraperi ugasanga abantu bamwe ntago bashobora kuba abana byumva ngo banabyemere mu ndirimbo yawe wibuka ya rap yidukubitira none bavuge bati koko uyu muntu ibintu ariko tubwira ntabwo tubesha yabaye n'umuraperi koko yeah a baby girl uranzuranzize time bombe yeah sinagukubize break sinagututse icyemezo wafashe nkeka ko wahubutse ugwegwa ntage kandi ukatsiga ndije nyine na nubu mutima wanjura cyafite vune nadagukundaga so gukeka na urabizi gusandi bazi impamvu nshaka kunkinira nk'izi sinarinzi yuko ushaka amanyarwanda maze gushira udanyagura agenda amafaranga yamaze ntacyo ubona imari ye ntangira kwibaza ko nakoze uko nshoboye ndagukumbuye n'ukuri ndagukeneye kukubabarira umutima urabyemeye mfaye nk'umusazi sinkigenda buhoro bitegwe no kugushaka byambujije amahoro mu bari benshi ni wowe nemeye wafashe ku mutima narawuguhariye ariko njyewe ahubwo ndibaza aka kantu gatumye ngira ikintu nibaza hip hop warayiretse wabaye yihagaritse bimeze bite oya mana njyewe ni ukuvuga ngo nakubyiye njye nkora music ntabwo nkora injyana inspiration zimfashe zose ubwo ngubwo niba ari hip hop mpita nyiririmba niba ari R&B afrobeat dancehall mpita ndirimba tu urumva watangiye gukora umuziki hano muri Amerika cyangwa uhereye muri Afurika nawe uhereye muri Afurika iyo ugereranije ikorwa ry'umuziki hano muri Amerika uburyo umuziki ukorwa uburyo abantu bawitabira n'uburyo umuziki ukorwa muri Afurika ibyo bintu bigereranya ute ubona habura iki ngo ibyo bintu bimacinge uburyo music ikorwa muri Afurika ni ukuvuga ngo uburyo ikorwa muri Afurika na hano muri Amerika itandukaniro nuko music ya hano muri Amerika abantu bayikora bayihereza umwanya uhagije kandi baba bafite n'ubushobozi buhagije so muri Afurika ho urumva uba ugomba kuvanga music no gushaka nyine mu buzima busanzwe ugashaka ibyo ushaka kubona amafaranga ya studio kugira ute amatike ibintu nk'ibyo ngibyo urumva biba bigoye cyane muri Afurika you know iryo tandukaniro hanyuma iyo urebye ku rwego rwa support noneho ubona byo bishobora kuba bitandukanira ha yaba uburyo umuziki ukorwa hano muri Amerika no muri Afurika ku buryo bwa support urumva muri Afurika abantu barasupportinga cyane kubera ko nta kandi kazi kenshi baba bafite uretse gutekereza kuri music wenda niyo bakubonye rimwe kabiri they start getting used to it bagahita batangira kukumenya bakakumenyera gutyo kuko nta bindi bintu baba bari busy bari gukora so hano abantu benshi baba bari busy kugira ngo ube popular cyane biba bisaba ngo mbese ushyiremo akazi gakomeye byatari
hanyuma hari ikibazo cy'amatsiko kugera mbere y'ukudukubita umurongo kuko n'ubundi ntabwo kukanurira kwibagirwa wakadusezeraniye mbere y'ukudukubita vase ngo musigaye mugura views ariko Man, ibyo bintu narabyumvise. Ibyo bintu narabyumvise muri iyi minsi ewa biri papira kabisa. Abantu barimo kujya babivugaho ewa sinzi urumva bishubira shoboka kimwe nuko bitanashoboka. Ariko binashoboka nabyo you know yeye na kibazo no ese ko nubundi sinzi turumva nyene bishoboka byare byiza nabyo bya bitanashoboka nabyo. It's okay, you know. Ndese mwaturangiye ahantu bazigurira tukareba niba nyine uko ikofi rutanwa. Natwe ntabwo tuhazi. None se reka nkubwire man, umva. Ubuzima is not ntagari all kugira ngo uzajye faking ibintu man. Niba ukora music, urumva? Niba ukora music, ukaba ushaka kugira ngo yereke audience yawe. Ukore like ukore fame yawe. Ni gute wakwifakinga kugira ngo ugure views, urumva? Noneho wowe uyite ko wumva mbese ufite abafanzi kandi waraguze views bibaho se nta ibyo bintu byanaga nyine sinzi tu ntago biba bijya mu mutwe kuri nge utekeza bivuga babikomora kuki okay ababivuga bo natangiye kubyumvira muri Kenya muri Tanzania actually Tanzania niho natangiye kubyumvira mbo noneho bigezaho ngaho na hano mu Rwanda biraba affecting na hano nsigaye mbona hano nyine babivugaho cyane so ibintu byo kugura views Okay, tugejeje kuri tuvuze muri aka kanya nyina hanesi igeze. Ku ibintu byose ubu ngubasigaye ari digital platform nyine internet after they taken over birashoboka. Urumva birashoboka. Ahubwo nyine nimba bishoboka n'ukubera icyo muhanzi yakumva yagura views urumva zo kugira ngo yifaking kandi aziko mu buzima bwe ari gushaka fame. Mbese ubona ko ari nko kwifaking. Ni kwifaking amane ni nko kwitera kanyamerika amane uri umucama. Ubwo se urumva ibyo bintu bibaho bro. Ubwo se urumva ibyo bintu. Reka nkubwire. Ni nko kwitera kanyamerika uri umucama bro. Kuko urumva niba wakwishyira muri mood runaka kandi abantu kandi utanayifitinzemo cyangwa se utanarimo urumva. Nono kugira gusa ngo nyine ndwese waba uri kwemeza nde. Waba uri kwemeza cano, waba uri kwemeza nde man. Urumva man. Ariko wemera ko biriho. Eh birahari man, kora ko technology ranga right now man, nose technology ahigeze ubu ngumu umuntu arasaza, bagata bamukora fresh akongera kaba umwana, you know, so no kugura views ntabwo ari ibintu bikaze. Ntabwo ari ibintu bikaze. Time bomb. Yeah. Aba kunzi bawe muri rusange. Yeah. Muri imisi uko bateganyira. Eh bana muri iyi minsi abakunzi banje man umva njyewe mbabyiza ukuri n'ababeshya mfite album urumva ngiye ku launching isigaje indirimbo iyi imwe album indirimbo icumi nsigaje indirimbo imwe yonyine nkata ndangiza aha ngaha turi kuvuganira right here niho hantu nzahita ngarukira nje ku launchinga nzababwira kabisa kandi ni ingoma za danje n'imiriro gusa namwe mazambira tu nabyumvise aka kantu agasezerana imbere ya mbere yuko launchinga album agomba kubanza kutubwira neza cyane tukaza nayibakurikira neza ni ibintu byiza cyane tunagushimiye time bomb hanyuma kubijyanye n'ibitaramo byo abakunzi bawe uri kubatenganyiza kimuri imizi ibitaramo rero urumva urabona ubu ngo twarahagurutse nyine dusigaye dukora dufite 3-3 tour tugiye kuzadukora nyine buri state right now twahereye hano KY kuko niho twahereye Next time turajya Michigan tuve Michigan dite tujya Ohio none turebe n'ahandi hantu nyine hari abantu cyane naho tujyeyo tugiye kuzadukomeza dukore gutyo tu haba muri winter haba muri summer every mbese tuzakomeza dukore tu ni iki usaba noneho ubu ngubu abantu bari kubagukurikiranye ni iki wabasaba ubu ngubu ikintu ngiye nasaba abantu bankurikiranye right now nuko dusupportinga urumva mbo urumva umuntu niba akoze igihangano niba ari kibi ushobora gutera comment ukavuga ati Imana rero hano urumva ibintu ukuntu wabikoze hano gutya wabyishe it's okay but jya kuri iyo ndirimbo utereho comment ubivuge man urumva jya kuri channel ubivuge ntaribi umugaragaro tubwiye nihe channel abantu bashobora kuba bakuraho indirimbo zawe channel yanjye rero yitwa Time B urumva wansa wasanga ibihangano byanjye byose kuri Time B you know Instagram unity underscore bombe urumva man nizo ngizo nkoresha kabisa social media nizo ngizo nkoresha ni ukuvuga ngo abakunzi bawe ndetse n'abakunzi ba Big Mind TV nubundi babanze bajye kuri YouTube channel ni Time Bombe yeah
ariko nino banahagira ntibasura indirimbo gusa ahubwo basege bakoze subscribe kugira ngo nubundi kabisa man bro jewe no kuvuga ngo ikintu je tuva tugira handi tujya ariko kandi n'urubusure Instagram nawe ntasiga adafollowinze kugira ngo niko bimeze man byaba byabintu byose ugende utegura abagende support zanyu zirakenewe man zirakenewe bikore kwera ko turi abantu bamwe urumva man nibikabasabe kugira ngo twebwe tujye mu Rwanda tujye gukora interview mu Rwanda kugira ngo mwebwe mudukurikirane kandi muri hano man mwebwe muzaje mudukurikirana hano mutwikurikiranire nk'ukuntu nubundi twazanya hano benshi mutuzi hano so mudukurikirane nyine nimudutererane tu yego yeah hanyuma noneho ubu noneho niki usaba noneho abakunzi bawe byo ikintu nasaba abakunzi banje no gukomeza bakanyizera bakamenya ko nyine nkiri wa wundi kandi nkibafitiye byinshi urumva mbese ni bakanambaho tu urumva baranzi bazaho naturutse baza uburyo ngenda nkora uburyo ngenda nkora ntibacike intege mbafitiye byinshi kandi uzajya nabona n'ukuntu ngiye yanyandikira cyangwa tukavugana akambwira ati kora gutya na gutya azajya abimbwira nta kibazo tubisoze kabisa yego tugenda tugana ku musozo ariko igitaramo cy'ubushize bari igitaramo cyari cyateguwe na Badrama waracyatendinze wabonye ibyo cyaje kuzarangira ntekereza ko hari ibyo wabonye byatumye kiriya gitaramo kirangira nabi niriye somo wizemo ku buryo uvuga uti intego y'igitaramo biriya bintu ntibyazamo kira gitaramo nyine ya naracyatandinze cyari kirimo cyaritabiriwe actually ariko uburyo cyitabiriwe ntago ariko abantu bose binjiye bitewe na restriction yari hari y'imyaka nibindi nyine gutyo so like njyewe nyine isomo nahakuye hariya nuko wenda hari mu gihe tuzadutegura ibitaramo tuzaje tuba careful tubanze turebe niba twavuga nyine wenda nkome imbere ko kwinjiza nk'ibintu bya doze kuko abantu bashobora kwinjira pe bakurikije imyaka yari yose yabo wa buri yino guhera kuri 17 kuzamura ariko kaba nta alcohol ufitemo imbere so byaba ari byiza nizo nama ngiye nabwira abandi bantu bose dutegurana ibitaramo kugira ngo abantu benshi dukomeze tubaryohereze bacu bose hatavuze ngo mwana ngo ni umwana ngo afite 17 ngo tumusubize kandi abo bana nabo nubundi nabo bareba umuziki wacu bintu dukora biri ligo ntago dukora umuziki uri forode so buri muntu wese yawureba ntago dufatire twe music yacu ntago ikurikiza imyaka kuko kuri YouTube ikurikiza imyaka twaje dushyiraho restriction y'imyaka ariko kuva na iriho rero abantu bacu bose bazajya badukurikirana tuzatumekinga shura ko baje bose ahubwo ibibabuza kwinjiramo ari byo mugabanye kabisa yego time go reka tugushimire tunakureke n'ubundi ukomeze mu zindi gahunda zawe hanyuma n'abakunzi ba Big Man TV tubashimire ku mwanya mwaduhaye tubashimire ko mwadukurikiye ibiganiro bya Big Man TV byo nakagaruka ciao.